Yes, tandukana no kubaho udafite inzu nziza ikubereye. Nkuzaniye inzu nziza iri hano mu karere ka Kicukiro, mu murenge wa Kanombe, mu Busanza. Ni inzu ifite ubwiza kandi yubakishije amatafari ahiye. Iyi nzu ni miliyoni 150 kandi ziganirwaho. Ifite ibyumba bine na toilette eshatu mu nzu. Nyemerera ngo utembereze, nkwereke ubwiza bwayo. Ubwiza bwayo ni ubw'imvaburayi. Ukiri hano hanze urabona ko igipangu cyangwa se na portail binogeye ijisho, bifite ubwiza, birasa neza. Twinjiye hano muri parikingi, hajyamo imodoka enye nziza. Iyi nzu ukiri hano hanze urabona ko ifite ubwiza bwayo butangaje. Iyi nzu, inzugi zayo ni inzugi z'ubwoko bwa muvura kandi bukomeye. Ukiri hano hanze rwose urabona ko ubwiza bwayo burashimishije, bunogeye ijisho. Nyemerera nkwinjize mu nzu, nkwereke ubwiza bwayo. Aha ni muri salo. Plafond y'iyi nzu yose ni gypsum. Iyi nzu ifite amatara meza kandi ifite design nziza, design zigezweho muri Kigali ndetse no hirya no hino ku isi. Aha rero dufite TV stand yubatswe mu buryo bugezweho kandi irakomeye. Nakubwira ngo ifite umwanya wo gushyiraho amafoto ubwayo, ifite udutara tw'uduspotlight twaka neza. Nkwibutse ko ni miliyoni 150 kandi ziganirwa. Unyemerera nkomeze ngutembereze. Aha ni muri salle à manger. Iyi salle à manger urabona ko ni ngari, ni nziza kandi inogeye ijisho. Reka nkwinjize mu gikoni. Iyi cuisine uri kubona ifite utubati twiza tugezweho kandi ubwayo yose yubakishije amakaro. Ni igikoni cyiza kandi gifite utubati dukomeye kandi tugezweho. Nyemerera twinjire, nkwereke mu byumba uko bimeze. Aha ni icyumba cya boss, icyumba kinini kandi icyumba gifite umwanya wo gushyiraho TV. Ndetse no muri iki cyumba nkubwire ko dufitemo garde-robe nziza, isa neza, ikomeye, ifite umwanya munini, ububiko buhagije bwo kuba wabikamo imyenda yawe. Iyi nzu si ibyo gusa, nkwibutse ko ifite douche nziza, ifite toilette nziza, kandi nkubwire ngo ni miliyoni 150 zonyine gusa ziganirwa. Akarusho rero, si ngombwa ko uzenguruka inzu mu gihe utashye. Aha ni ku cyumba n'ubundi principal. Mu gihe utashye ushobora kuza ugafungura umuryango, ukinjira direct mu cyumba. Wakumva unaniwe kandi ukicara muri balcon, ugafata akayaga, wiyumvira amahumbezi ava muri jardin nziza, itatse neza, ifite ubwiza. Nyemerera nkubwire ngo iyi nzu ni miliyoni 150 kandi ziganirwaho. Si ibyo gusa, iyi nzu ifite igikoni cyo hanze, ndetse mu gikari hayo ni amakaro meza, asa neza, atatse ubwiza. Waba uri mu Rwanda, waba uri mu mahanga, iyi nzu yaba iyawe. Ngwino nawe ugira inzu nziza.